Nkuko bisobanurwa n'umubyeyi wa nyakwigendera ngo inkomoko y'urupfu rw'umuhungu we witwa Manana Gwafukasi ngo ni intambara yaramaze kugurisha amafaranga 40,000 hanyuma mugenzi we witwa Nkurunziza ari nawe bivuga ko yamwishe ngo baje gukomeza kugenda na berekeza ahitwa mu Gatovu mu kagari ka Rwinzovu muri uyu murenge wa Gataraga hanyuma bageze mu ishyamba uyu Nkurunziza nigagura mugenzi we Manana Gwafukasi mu myingoto amwaka y'amafaranga amusiga hari intere abatabaye mbere ngo bahise bamujyana kwa muganga ariko mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere nibwo hamenyekanye inkuru mbi ko Manana Gwafukasi yashyize mu mwuka abaje mu gitondo bona hari umuntu uje anari kumwe n'uwo mwana ari kumwe n'undi wari ugiye kugura intama intama barayigura bari kumwe n'uwo wamwishe intama umugabo atanga amafaranga 40,000 barajana ukuja kumva numva ngo umuhungu kandi bamaze kumunikagura abatuye muri aka gace nabo bagarutse ku ntandaro y'urupfu rwa nyakwigendera aho banavuze ko ikibazo cy'ubugizi bwa nabi n'urugomo bimaze kuba gaterera nzamba muri aka gace bakaba basaba inzego z'ubuyobozi guhagurukira iki kibazo kuko ngo urugomo n'ubugizi bwa nabi bibarembeje mbese n'abantu babaye ba ruharwa bushobora kuvugaho bakakugira ugatinya uti batanyisha ukabare kukigendera uyu muntu wapfuye nawe ejo yigurishirije intamu umuhungu aramukurikira wageje mu gitara mugejeje maramuniga amaze kumuniga ramunize bari kuvuga ngo ingoto yagize yayimenye yo mwizoze wamaje kumuha amafaranga uwo muhungu wari wamugambaniye ngo arangije ngo aramubwira ngo tuzamuke ngo mperekeza tuzamuke mu Gatovu rero ni santere ino ruguru ngo barazamuka bageza muri aho Gatovu hari gitari gihari kinini cyane kinini ubujya niyo watabaza na muntu wapfa kukumva bamugeje muri ico gitari ngo arangije ngo bamukanze ingoto iti turika abusaba ngo buduhanira abo bantu bihanikiriye rwose turazambye dusaba ubuyobozi kugira ngo babakanire abo bantu batubuza umutekano ba midugudu barabazi bafite amaliste yabo ntagiye batatuye raporo tugari no kumurenge abo bantu rwose babadukijije tugatura dutekanye mu iki gihugu ubuyobozi bw'umudugudu wa Manjeri ibi byabereyemo nabwo buremeza ko ikibazo cy'urugomo n'ubugizi bwa nabi muri aka gace gihari koko ngo kikaba giterwa n'urubyiruko rwiyahuza ibiyobyabwenge rugakora iyo mororerwa gusa ngo bagerageza guhangana nabo batanga raporo mu nzego zisumbuye ariko bikanga bikaba iby'ubusa uyu ni Musanganizi Emmanuel ushinzwe umutekano mu mudugudu wa Manjeri cyabaye ahangaha ibi bese hari abana bananiranye bigize ibirara bakunze kunywa urumogi iyo bamaze kunywa ibyo bitabi niho bakora amabi nk'aya ngaya baya ubwo rero twebwe icyo dukora ubundi amaraporo turayakora tukayatanga twamara kuyatanga nyuma yaho hadakiye kabiri baba ni twakoreye amaraporo tukabona bongeye kugira ute kubarekura ubwo rero bikakomeza bikaba guco ariko icyo twasaba nk'ubuyobozi mwadukorera ubuvugizi kugira ngo abo bantu bigize ibyihebe guco ku buryo leta yabakanira urubakwiriye aho kugira ngo abaturage bakore bafite iki bafite ubwikekwe no kujya kuba yanajya n'utujyo ntitumugere ku nzoka kubera ko abazi ngo niyibeshe agataha saa moya ko niba afite telefone cyangwa se niba hari utwo avuye guhaha atari buze kutugeza mu rugo ubwo rero nk'abanyamakuru mudukorera ubuvugizi kugira ngo abo bantu banywa itabi bagakora amabi angana guca agezaho umuntu agapfa ni ikintu kibabaje ni inkuru ibabaje twabasa mudukorera ubuvugizi kugira ngo babashe kuba rubantu bakure mu baturage abaturage basigare bagize ute batekanye bafite amahoro umunyamabanga acingo bikorwa mu murenge wa Gataraga Mico Myiza Herimani tuvugana nawe ku murongo wa telefone yagarutse ku ntandaro y'urupfu rwa nyakwigendera ndetse agaruka no ku ngamba zihari zo guhangana n'ibibazo by'urugomo n'ubugizi bwa nabi bivugwa muri aka gace uko mu bifite amakuru ni umugizi wa nabi agiriye umuntu nabi ashaka kumukuraho amafaranga rero uwo muntu yarasanzwe n'undi adafite ingeso nziza muri make ni igisambo ashatse rero kumwaka amafaranga barayarwanira nuko igisambo kiramwangiriza mu ijosi n'ingoto ye kimusiga arembye kiriruka ariko twaratabajwe hanyuma turamukurikirana turamufata nyine uwo mugizi wa nabi uwo wakomerekejwe byamuviriyemo kwitaba Imana utwo tutsiko n'ubundi bisanzwe
tufatanya nabo baturage tumenye amazina yabo utwo dutsiko tukadusenye umunsi ku munsi iyo gatsiko kashatse kuza kabagizi banabe bakora ibikorwa nk'ibyo byo kwambara abaturage turagasenye abo bavuga yuko atari none atari nejo ntekereza yuko ubuyobozi igihe cyose buba buri maso kugira ngo burwanye abantu nk'abo Kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru abaturage bari bagitegereje gushyinguranya kwigendera dore ko umurambo we wari ukiri mu buruhukiro bw'ibitaro bya Ruhengeri mu gihe wakoze ayo marorerwa acumbikiwe kuri sitasiyo ya Ribu mu murenge wa Busogo Gaston Nirembere BTN TV Ni giye kubigenda nyina bakene abone icyo kurya none se umuntu ajya kwiba adashonje rero yahoroje umugore we ngwaze ngo amuzaneye imyenda yo guhindura kugira ngo bajijishe kamera ariko bahamagaye polisi baramutwaye bacu umugani mu kinyarwanda ngari buve ntarara mu mubiri abandi bati iminsi y'igisambo ni 40 ni nako byaje kugendekera umwe mu bagabo bari bagiye mu mujyi wa Kigali murimo muri alimentation ziherereye mu murenge wa Nyarugenge akagenda yitwikiriye umutaka wo kubeshya umucuruzi ko ashaka biswi yo gutahanira umwana naho kumbi agamije kumucucura nitwa Ntagungira Jacques kwa twa dukore hano shop yacu yitwa alimentation inshuti twa twawe n'ikibazo cyo mujura twibye bo yajijishije umukozi wari urimo hano imbere akajya amubwira ngo namuhereze biswi ati ndashaka biswi y'umwana akayimuhereza ati ntabwo ariyo ati mpereze iriye noneho aza kwakira umukiriya hano abonye ko avuye ara kuko telefone yari iri hariya nibwo akojejemo akaboko noneho ahindukiye asanga telefone uko yari ameze gutya ahita yifatira gutya hano kuri kontwara baramufasha barampamagaye ahamagaye nanjye mpita amufata arambwira ati ntago telefone atugiye ntago telefone nari nyibye kubera twari dufite kamera ndamugana icyiza wicaye hariya noneho tubanze turebe kuri kamera tukwereke ubuhamya bw'uko waba wibye none twagiye kureba kuri kamera dusubiza inyuma n'amafoto twari dufite kuri telefone uko yayitwa uko telefone yayiteruye yari ibyo ka telefone bwo kujya ni Samsung ariko ashatse no kubarwanya icyatumye ashaka kurwana we yahamagaye umugore we amuzanira imyenda kugira ngo ahindure ajijishe ako nubundi ntago yari kujisha ngo bize gukunda kubera ko nubundi kamera ziba zihari ko yamuhereje umwenda ngo ahindure nubundi byari kugaragara nubundi twakwikongera tukabikurura kuri kamera ubwo mu kumwambura uwo mwenda kugira ngo atawambara nibwo yashatse kurwanya abantu hariya yateruye amacupa fata n'intebe hari intebe yavunitse yayikubisa bamurwanyaga bamwambura umupira intebe iyo yavunitse abandi bati iyi nzara ya karandi irimo kuvuza ubuhuha mu mujyi wa Kigali niyo ntandaro y'ubwiyongere bw'ibisambo nk'ibi angaha no murara rugiye kwisaidera hari muri alimentation bamufata ataragira icyo ageraho n'umugabo w'uyu mudamu wari wibye telefone baramufata bamufashe rero yahoroje umugore we ngwaze ngo amuzaneye imyenda yo guhindura kugira ngo bajijishe kamera ariko bahamagaye polisi baramutwaye washobora kuba yari asanzwe abikora ntawe ubizi uyu munsi nibwo twamufashe nibwo yafashwe nibwo bwa mbere tumubonye polisi yo yahageze yacishije make ariko yabanjije kurwana amenagura n'ibintu yaterwa n'ubukene nyine none se umuntu yabonye icyaga akajya kwiba Leta ni kazi ngamba ni kubigenza nyine abakene abone icyo kurya none se umuntu ajya kwiba adashonje umugore ngo yishe uruhande aho ngaho imyenda yayizanye imyenda arayimunagira umugore yakubise ikirahure yinjira nawe urugi ahita yinjiramo mu nzu baramusohora ariko umwenda yaramaze kuwumuhereza haza daso ati sinemera kuzinjyana cyaragombe haze polisi ifite imbunda nuko agiye yari ari mu nzu afite amacupa abiri mu ntoki amacupa ya fanta nyine avuga ati nawe uri bunsohore ngengeso karande ukurikije uko yari yambaye twese tumubonye wabona agashobora gukekerwaho ubujura yambaye dusandare n'agapira ko umuntu agapantaro keza ntabwo ari ubujura wapfa kubikeka ari nacyo cyatumye tubaza uyu mugore nimba yari azi neza ko umugabo we asanzwe ari umujura mu ijwi ryuje ubwishongozi ati ni mumpa amafaranga emba mushaka amakuru mumpa amafaranga angahe abahereye kugira mumpa yo nguramo ifu y'igikoma gusa amakuru ni ngombwa kagurishwa nase ahubwo ni ukuri kumfata amajwi imana nane mvana ibyo imbere umugabo wari usanzwe uzi ko ari umujura
Oya bivuga nta kibazo. Tubwire nta kibazo. Bivuga nta kibazo. Uyu mucuruzi agira inama abandi bacuruzi bagenzi be ngo kubera yuko muri uyu mujyi wa Kigali abenshi birirwamo ntacyo bakora baba bagamije gukora ubujura nk'ubu. Abantu wenda bafite ubucuruzi nk'ubu ngo inama nabagira niyo kugerageza nabo bagakoresha kamera kuko iyo tuza kuba tudafite kamera ntago twari kubona gihamye yuko wenda iyo telefone yayitwaye koko. Ndabona nicyo cyaba cyiza kuko niyo kamera zidufasha kugaragaza aya makosa yose abayabaye. Abaturage basabye ko inzego z'umutekano zajya zitabara bwangu ngo dore ko uyu mujura yari yanze gusohoka muri iyi alimentation ngo kuko yarategereje ko haza polisi ngo izindi nzego z'umutekano zirimo daso abanyerondo ngo bo bari bananiwe gukandiraho. BTN TV mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali.